Twagiye niko sera ubu ndabigenza, ngiye kuyifunga. Uwo mwanzuro ntabwo nabyemera. Ibi bintu hashwe, reka reka, ntabwo byavamo. Igihe wahereye wa muhungu we, amezi 4 ni menshi. Ngiye Mukamana, ngiye kukwereka, ntabwo nabyemera amezi 4. Ese uyu munsi turareba umuntu ukodesha undi, hari umuntu ufatanya nawe kubaka, ariko namwe mwazubatse mukareba. Mbega we, mbega mbega ibibazo! Ubundi ubu yagiye he? Niko oya, kandyame aha, ntabwo igihe wahereye amezi hari umuntu si umunani, azagera mu munanira niba atari 10, umunsi urayampa, ntabwo nabyemera. Ihi. Ariko se maze no gusaza ni nayo yayo. Oya, reka nicare mbe ndyamye, ndagutegereza. Uyu munsi urayamaye ayo wigize. Muba ntunzwe n'iki koko? Ntabwo mu myaka 80 maze kugira ntimwagira n'impuhwe. Bose turayama, ntabwo nabyemera. Ndamutegereza mpaka atashye ye, ntabwo ndi burambirwe. Uyu munsi baranyishyura. Ntabwo bivamo. Mwiriwe mukecuru. Uratashye se? Mukomere. Tabira, uyu munsi uranyishyura, uyu munsi uranyishyura. Dore aho wahereye. Ariko se Ntabwo byavamo, iyi nafunze. Dore nguru urufunguzo, uyu munsi urayama. Akoze ubu wamvungiranye kubera iki, ko byagenze bite? Amezi abaye angahe? Ntabaye 8? Akoze amezi 8. Abaye 8, ntabwo urayishyura. Reka, ndi nk'umuhungu wawe. Yo, ndabyumva, uri umuhungu wanjye, nanjye niyo mpamvu mworohereza, ariko uyu munsi ntarambiwe. Uri umuntu mwiza rwose, urakate. Ntacyo, uraza kurureba mu rugo. Nta kibazo, uze ndaruguha, tunabiganireho. Ari ikibazo, ari Uze ikibazo kukureba mwana. Aho ngaho iwawe se? Nta kibazo, uze tuvugane ari Kumira ukabamo ukajya imana. Ji se cyangwa? Aha ko ndeba se uba wabimenye. Ukunda ka cyangwa akariko niko keza kaba kibogari nawe. Uri umusakoze mugabo ndandiro nawe rwose. Nta kibazo, rega tegura umwana wanjye. Burya uri umusirimu pe. Akira mwana we, mwakire. Murakoze. Abo bo nibo baba bajya bavuga ati cheers ubuzima bwacu mwana we. He. Nubwo dushaje ariko. Cheers. Kameze neza. Yewe ga ko Urumva sera. Se uri kubyumva gute? Yewe kagira ngo se. Ariko ndabizi mukuru, umuntu nk'umubyeyi, buri umuntu wakwihanganira kugira ngo mumaremo amezi 8 y'inzu n'indi nawe. Ni bakeya reka burya. Umubwire, urabona hari ikintu bashaka kukubwira. Ni igiki se kandi? Urabona muri iyi minsi rero ibintu nubwo bimeze nabi, ariko umuntu yanagira. Yagira ate se? So urabona wowe nta kintu. Yewe, utwatsi twangiye hari ukuntu. Twagiyemo, ariko nyine ubuse wumva umeze neza se? Umukecuru ndumva ameze neza pe. Iyi nose uri mu biki? Reka amafunge, ntacyo se. Nyine reka mbigukorere, nta ese hari icyo utwaye ndetse ni Umukecuru wikwirwa wivuna ni ukuri. Mwana wa, nta kintu utwaye. Iyo umuntu ari umubyeyi nka mama wanjye So n'ubu ubibona. Mwana wa, umva nkubwire se. Ese ubwo nkubwire. Iki se? Urabona hari akantu hariya mu cyumba ushaka kumfasha, harapfuye ukuntu, nagira ngo turebe ko wabinkorera. Hapfuye se hate kandi? Harabomotse ukuntu hariya. Mu nzu se? Niba ngwino undebere. None se banza wumve. Ngwino nkubwire, ngwino undebere. Gusa mukecuru Nta kibazo. wabaye uretse koko wari uri kuvuga ngo ikibazo cy'amafaranga Nta kibazo, y'inzu. terura iyi, tuzajya tubihurizamo, nta kibazo. Tubihurizamo gute se? Tugende ndabikwereka. Njye kuguhomera inzu, tuzabihurizamo Nta n'ay'inzu. kibazo. Apuye waho ntacyo. Akira, twara Kamwe. n'akarahure, nta kibazo. Tugende reka, si ubu ntabwo ubibona ko si mwana. Tugiye ubwo ngiye guhoma aho habomotse, noneho turaruzamo Tugiye n'inzu. guhoma, nta kibazo. Sawa. Uratwara n'akarahure, ariko nta kibazo, ugenda unywa. Ntacyo bitwaye, tugende. Reka mwana wawe, niwe mwana, reka mfite hano. Ufashe agakoni. Reka banze, reka ngire icyo mbanza. Bebe, mwana wa, genda hanze, ndaje nkwereke, ndaje nkubwire, untegereje hariya, ndaje. Yego mwana wa, reka nkunda ko wumva. Nakoze mukecuru, Kevin, uri mu biki? Nyine ni byiza. Ntabwo ibintu bikwiriye pe. Mana, mukecuru, ubu koko birakwiriye koko? Bite, chéri? Erega nyine ndabyumva. Bimeze bite? Ariko nawe rwose pe, si Mana ya Sinzi niba utari, ntabwo mbikwereka nuko. Ari kumwe nande se? Bagusize hano wenyine? Icara aho ngaho ndebe ibyo. Nta kibazo rwose. Ako wa gikecuru, ubundi uri mu biki? Ati uzi ko ibyo papa yicara avuga ko kari ukuri? Uyu ninde muri kumwe hano? Ese waje, mwana wa? Uyu ninde muri kumwe aha ngaha? Muri kumara iki mu cyumba cya papa? Hanze mpamagare papa. Ibintu yicara akubwira mupfa, oya, ntabyo Usobanurira. nsobanurira. Ariko wagira inama, mwana wa, ariko se ubu ngubu waretse ngagusubiza? Ntabyo usobanurira. Narindi kugira ngo Urasobanura iki? Ntabwo mbafashe. Ibintu yicara uyipfa na Yari papa. yaduteye inzoka. Papa. Mwana wa. Nzoka irihe? Irihe? Narindi Hariya mwari muri. Narindi gushaka urufunguzo ngo ajye gufungura. Inzoka urufunguzo. Akira. Papa, ngwino urebe, ngwino urebe bimwe uca upfa na mama nibyo bari barimo na ka gahungu gakodesha ahangaha, yicara akubeshya ngo ntabwo umwishyura, ntabwo akwishyura. Oya, ariko se mwana, ko Ngwino, n'amafoto nayafashe, ngwino. Nta kintu, nta Mbikwereke. kintu twakoze. Nari ndimo ndamushakira urufunguzo ngo ajye gufungura hariya, ntabwo yari ahari. Gikecuru gusa kitamenya ko ushaje, umwana w'imyaka 30 nawe w'imyaka 80, umwuzukuru wawe. Mwagiye mwubaha ariko Nta soni. n'ababyeyi. Ubu ngubu urabona koko mwana Uretse urabona nashaje. Uretse Inzoka yari yaduteye. Inzoka urufunguzo. Akira mwana wa, akira. Uretse papa se nabafotoye ibyo mwari murimo byose, mukicaza umwana hanze ngo inzoka iyo bagiye kwica ushyira umwana hanze. Abana b'iyi myaka we, murananiranye. Uretse papa se. Mwana wa, akira urufunguzo, mwana wa. Soni. Akira, akira urufunguzo rwawe. Umwana wawe. Fungura. N'amabi mbasanze. Fungura, nta kibazo. Uretse ibyawe biraje noneho bijye ku karubanda. Umva, igihe papa yabivugaga tukanga kubyemera. Ako beti, nta kintu kijya. Imbere nawe wanjegerawe ko gasi. Inzu yanyu ndahita nyivamo. Ani isoni ngo karagenda katumuke. Wa gikecuru, uko umeze gutyo, nta mukecuru ukwiye kwandavura nkawe ungana gutyo, uziko urutwa n'uwapfuye ko rusa.